Umwana waramutse? Waramutse. Tugira ngo utangire twibwira tubwire umwaka wigamo. Amazina yanjye nitwa Twizera Imana Teta Sandra. Niga mu mwaka wa kane. Mfite imyaka 10. Hanyuma amasomo urayatsinda neza nta kibazo? Ndayatsinda. Umwaka ushize wabaye wakangahe? Nabaye wa gatatu. Wa gatatu? Ubu ngubu uyu mwaka urateganya kuba uzaba nk'uwa kangahe? Ndateganya kuzaba uwa kabiri. Kuki udashaka kuba uwa mbere? Kuko nzi ko ari abana bandusha mu ishuri. Tubwire mwiga mutere kugira ngo mubashe gutsinda ibanga mukoresha kugira ngo mubashe gutsinda neza. Dufasha abandi bana batabizi tukajya muri groupe ticana ibyo tutumva akaza akadusobanurira. Hanyuma abandi bana wababwira gute inama wabagira kugira ngo nabajye bashya gutsinda baba mbere nkawe nk'ize inama wabaha? Nabo bazajye bakora ama groupe bafashe abatabizi aba tica abasobanure cyane abahanga bafashe abatabizi. Hanyuma kiro kigo ni ibihe bintu bibafasha babaha kugira ngo mu abana beza mwishime? Ni ibihe bintu uhashimira bihari ku kigo cyanyu? Baduha ibitabo tukiga, bafite ibikinisho byinshi abana baba bafite bakishima. Muranakina se? Muranarya? Byose birahari? Hehe. Hari igihe turya inyama, amafiriti, umuceri n'ibitera imbaraga umubiri. Akarimbo waririmbira mama wawe cyangwa papa wawe kugira ngo amwifuze noheli nziza? Rendi matere rwa safamere tupense Soveri shemwa purumense la prense Lopeti prensa di mekomuje parti. Rakoze, rakoze cyane, rakoze. Uzabitsinde? Rakoze na. Murakoze, twagira mutanye mutwibwira munatubwira inshingano mufite hano ku kigo cya tubasanzeho. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Banguha Alphonse, ndi umurezi kuri iki kigo cya Kiliza Light School. Waba uhamaze igihe kingana iki uhakorera? Mpamaze imyaka 3 n'igice. Atubwira amasomo yenda mutanga muri rusange? Muri rusange ubu ndimo ndatanga isomo ry'Ikinyarwanda mu cyiciro cya kabiri, ntangamo Icyongereza mu cyiciro cya kabiri, hatangamo n'amasomo y'imbonezamubano n'iyobokamana. Hanyuma rero hamwe n'abagenzi b'abarimu nuyirebanga mukoresha kugira ngo mubashe kwigisha abana neza bafite amasomo bayatsinde ku buryo umuntu abategura kuzigira akamaro mbisi iri imbere, mwigisha mute? Mbese amasomo yatanga mute? Ikintu cya mbere muri rusange ni ugukorera hamwe, gukorera hamwe nk'ikipe nicyo kidufasha kugira ngo tugere ku ntego zacu twiyemeje. Ikindi ubuyobozi dufite bwacu butuba hafi bukadufasha mu byo twaba dukeneye byose bakabiduha. Hanyuma rero nk'abakozi ku kigo mufatwa mute? Icyo mwishimira kuri ikigo cyane nk'ikihe? Icyo ni ikibazo cyoroshye cyane. Hano ntago ari ku kigo, ni mu rugo. Ntago ari ku kigo, ni mu rugo. Aha twitabwaho birenze uko bamwe bashobora kwitabwaho mu muryango, kuko nkanjye umurande bamaze imyaka 3, urabona uko nsa, ndasa neza, ntago ari uku naje nsa rwose. Iki kigo ntacyo kidakora. Ugendeye ku buyobozi bwacyo, nyiracyo rwose ntacyo adadukorera nk'abarimu twese. Iyo turi aha tuba twishimye, nta wifuza kuva mu rugo. Hano ni mu rugo, ntago ari ku kigo. Hanyuma rero igira ubutumwa aho abagenzi baba barimo kugira ngo mbese mubashe gukomeza kurangiza inshingano muba mwarihaye? Ikintu cya mbere naha abarimu bagenzi banjye nk'ubutumwa ni ugukorera hamwe, gukorera hamwe nk'ikipe nicyo cya mbere kitugeza ku musaruro wacu wo kwigisha.
kandi gukunda umurimo, gukunda umurimo ukora, ukawukora wumva ukunze, ukawukora atari uko ushaka amaronko, ukawukora wumva ari akazi kawe wahamagariwe. Kuko umwuga wo kwigisha bisaba kuba ari ibintu ukora ukunze, ntago bisaba kuba ubikora babiguhatira cyangwa se wowe utabyiyumvamo, bisaba kuba ubikunze. Rero abarimu bagenzi banjye nabashishikariza gukorera hamwe ndetse no gukora umurimo wabo w'ubwarimu bakawukora bawukunze. Murakoze cyane. Nakoze namwe. Yeah. Murakoze. Twagira ngo mutajye mutwibwira munatubwire inshingano mwamufite muri kino kigo. Hey, murakoze. Nitwa Mutiganda Jean Dora Kuruwa. Ninge umuyobozi mukuru w'iki kigo. Yeah, iki kigo cyitwa Kiliza Light School. Ni ikigo gifasha abana mu kubungura ubumenyi, kikaba ari ikigo gifite amashuri y'incuke ndetse n'abanza. Yego. Twagira tubaze iki kigo se kuki mwakise iryo zina, se cyashinzwe ryari, gifite intego yihe, mu gishinga mwagihaye intego? Bo, iki kigo amateka yacyo ni maremare, kuko by'umwihariko hano niho mvuka, hano ni kavukire iwacu, naranahatuye. Uburyo iki kigo cyatangiye ari ikigo ngiye kubera ko hano mpavuka nabonye abana bahanga bandagaye mu muhanda, nta shuri ryari riri hano hafi. Ngira igitekerezo icyo gihe mfata umwana w'umukobwa wari urangije amashuri yisumbuye, wari uri mu rugo, nabonaga ntacyo ari gukora, muha inshingano zo gufata abana bose basaga n'inzererezi mu muhanda, kubafata akabigisha. Ishuri ritangira gutyo muri 2009 rikorera iwanjye muri Sarawo nabaga. Byaje kugera igihe noneho ababyeyi bibonamo iryo shuri, birakomeza bigeze muri 2013 biba ngombwa yuko iwanjye muri Saro bari batarakihakwirwa bajya gukodesha. Bagiye gukodesha, aho bakodesheje hambere bahabagurishirizaho, aho bakodesheje bwa kabiri nabo bahabagurishirizaho. Nibwo ubuyobozi bwanyegereye kubera ko bwabonaga ari ikibazo, burambwira bati ukwiye gushaka uburyo wakubaka ishuri. Muri 2015 nibwo twubatse ishuri ndetse ritangira gukora. 2016 twari twabanje ibyumba bitatu bya materineri, hanyuma 2016 dushoje abana bari bageze mu mwaka wa gatatu wa materineri, habayeho graduation yabo, ababyeyi badusaba yuko twakora primaire. Nuko ishuri ryagiye rigenda ryiyubaka kugeza uyu munsi. Yego. Ubu tuvugana mufite nk'abanyeshuri bangana iki muri iyo myaka, muri ibyo byiciro byombi? Muri ibyo byiciro byombi ndumva dufite abanyeshuri bagera muri 210 barengaho gakeya. Muri abo banyeshuri 212 harimo abana dufasha badafite ubushobozi bagera mu bana bagera mu 10 batishyura Minerval. Hanyuma hakabamo n'abana b'abarezi barerera hano, kuko abarezi barerera hano baba bafite amahirwe. Umurezi urerera aha ngaha ntabwo yishyura Minerval ku mwana wiwe, umwana we wigira ubuntu. Naho harimo abana bagera muri 4 b'abarezi. Hanyuma abo bana urebye bose abana bigira ubuntu ni 14. Yego. Okay. Hanyuma umuntu yabaza noneho se ibintu mbese by'umwihariko mufite muri iki kigo cyanyu bituma yenda ababyeyi baharereshereza, mwavuga muti impamvu bahaza kuharerisha n'ibi n'ibi, mwatubwira muri make. Umwihariko dufite hano ubundi muri rusange amasomo
mu rwego rw'igihugu namwe ariko buri kigo kiba gifite umwihariko wacyo. Hano umwihariko dufite amakarabu atandukanye ari nayo bituma ababyeyi bakunda iki kigo cyane cyane nka karapu yigisha umuco nyarwanda. Abana babyina bya kinyarwanda, abavuza ingoma za kinyarwanda. Ikindi dufite uburyo dukoramo tugerageza gufasha umwana wese n'impano ye. Hano twigisha umuziki, gucuranga piano na gitari ku bana bafitemo izo mpano. Turimo turarera izindi mpano zo gukina volleyball na basketball. Nabyo ni ibintu turimo gukompoza muri iki gihe, turimo gushaka gukora vuba aha ngaha. Doko hano turera umwana kandi tukamubyaza umusaruro no mu mpano ye tukayikuza iyo ari yo yose. Niwo mwihariko tugira hano. Ese bana hano murabagaburira cyangwa se bafite ubundi buryo batabaga kujyaho? Yego, abana hano turabagaburira. Muri rusange abana bose ari abiga muri primaire no muri materineri bafata ifunguro rya saa yine hano. Iryo funguro bakarihabwa ririho n'icyo bafatisha, ni ukuvuga bafata igikoma n'umugati cyangwa se bagafata icyayi cy'amata kiriho n'umugati cyangwa se keke cyangwa se irindazi bitewe n'umunsi cyangwa se capati. Ibyo byose ni ibintu umwana wese wo muri iki kigo afata ku isaha ya saa yine. Saa sita nabwo kubera ko abana ba primaire biga bageza nimugoroba, hari ababyeyi bahisemo ko ikigo kibafasha tukazajya tugaburira abana babo saa sita. Umubyeyi yishyura 35,000 ku gihembwe, tugafasha umwana we tukamugaburira ku manywa. Ariko hari n'abandi bahisemo ko abana bazana ibiryo babikuye iwabo bitewe n'ubushobozi, bakabizana tukabibabikira bakabifata saa sita bagafungura. Kandi hari n'abandi batuye hano mu nkengero z'ikigo hafi, abana banyaruka bakajya kurya saa sita bakagaruka saa saba bagakomeza amasomo. Ibyo byose twabikoze mu cyifuzo cy'ababyeyi bitewe n'ubushobozi, twumva tutagira n'umwe tubangamira muri ubwo buryo. Yego. Babonye hano ari farumasi ni ikigo cyangwa ari umuntu wigenga wayashyize? Farumasi dufite hano ni iy'ikigo nyirizina, ariko ntabwo iratangira gukora, turacyashaka ibyangombwa, dukeneye umukozi uzayikoramo. Urwego rubishinzwe rwaradusuye rudusaba ko tubona umukozi ubishinzwe ubyemewe n'amategeko, wize uwo mwuga w'ubufarumasiye, hanyuma tukagenda bakaduha ibyangombwa. Turacyashakisha umukozi rero kugira ngo azaza dufashe. Twabikoze mu rwego ubundi iki kigo kiri hano mu rwego rwo kohereza abaturage batuye muri kano gace. Iyo urebye ubona ari abaturage bari ukwabo, kandi nta handi bakora serivisi y'ubuvuzi igendanye n'ubuvuzi usibye kugenda za Kimironko Zindiro. Twahisemo rero gukora iyi farumasi kugira ngo yunganire cyangwa se ifashe abaturage batuye muri aka gace. Nicyo cyifuzo dufite. Kandi si ibyo gusa, twifuza no kuzahakora ivuriro riciriritse cyangwa se rigendanye n'igihe turimo kandi ribereye abaturage. Dutekereza kuzashyiramo clinique mu myaka itari myinshi iri imbere aha ngaha. Uvuga ko rizaba rifasha abaturage batuba hano ariko n'abana nabo ku buryo bashobora kwivuriza hafi? Yego, urumva tugira iyo habaye nk'akabazo umwana akakomereka bisaba ko tumujyana Kimironko, tukana biratugoye, kandi n'umubyeyi n'umwana ntabashe kubona serivisi neza uko tubyifuza. Twumva rero hano habaye farumasi, hakaba clinic, hakaba hari umuntu, hari abadokteri bahoraho, umwana ashobora kurwarira hano ku kigo aho kugira ngo duhamagare umubyeyi we wigire mu kazi ngaze kumutwara, tukamujyana kwa muganga bakamufasha, twabona biri grave tukamwohereza mu rugo ariko yahawe ubuvuzi bw'ibanze bukenewe, hanyuma twabona atari grave agakomeza n'amasomo, byose bikadufasha kandi bigafasha n'umubyeyi muri rusange.
hanyuma rero mufite abanyeshuri muri abayobozi abarimu rero mubafasha iki kugira ngo bashe koroherezwa mu myigishirize yabo ya buri munsi mu nshingano dufite zo gufasha abarimu tubafasha mu buryo bwose cya mbere umwarimu agomba guhabwa ibikenewe byose kugira ngo abashe gutanga ubumenyi dukeneye cyangwa se abana bakeneye no kuvuga ni ibitabo n'imfashanyigisho zindi zikenerwa umwarimu aba bifite mu rwego rero rwo kugira ngo tunoze imikorere ye n'ibibazo by'umuryango muri rusange nyarwanda rufite ubona abarimu bakeneye gufashwa bakagera kuri nivo yindi twebwe hano by'umwihariko dufite umwihariko wacu kuko twita ku barimu bacu kugira ngo babashe gukora bakora n'imbaraga kuko umwarimu yageze hano mbere yo kugira ngo ajye muri class abanza gufashwa agahabwa ifunguro rya mu gitondo rikizwe n'icyayi n'icyo kurifatisha hanyuma saa yine y'abana bagiye muri gufata ifunguro abarimu nabo bafata ifunguro hamwe n'abana babo kandi na saa sita tukabaha amafunguro kugira ngo biborohereze gukora akazi batavunitse batanishwe n'isari ibyo byose bikorwa numva ari byiza bigendanye n'iri shuri na mwatubirinda bimwe mu ngorane mujye mubana zo mu mikorere yanyu ya buri munsi bo ingorane ni ibisanzwe mu buzima muri iki gihe turimo covid yateye ingorane nyinshi ntago ari twebwe gusa ni rusange mu gihugu kuko abantu benshi babuze akazi kandi bari bagafite abandi batakaza ibyo bakoraga bikoreraga barahomba kubera igihe bamaze bafunze izo zose zabaye ingaruka n'ingorane kandi kuri twebwe ndetse no mu buzima busanzwe bw'abanyarwanda kubw'ibyo rero twebwe ingaruka zabyatugizeho hari abana benshi bagiye bamwe basubira mu ntara abandi bananirwa kurerera hano kubera nyine ikibazo cy'ubukungu bwahungabanye muri rusange nicyo kibazo twagize ubundi twari turi amahoro tumeze neza abo dukomezanyije turakomeje kandi dufite icyizere ko Imana izadushoboza gukora ibirenze ibyo dutekereza mwatugera no imigambi mwamufite iri imbere murumva ko mwatangiye mwigishiriza muri salo mutangira guhikura mwaka no mugiza kuri ku mashuri ya primaire se amashuri ya primaire muratsinda ku buryo ukigiranyo kingana iki bo ntago turatangira ibizamini bya leta kuko abanyeshuri bakuru dufite bari mu mwaka wa gatanu ntekereza yuko umwaka utaha w'amashuri tuzaba natwe tugeze kuri nivo yo gukoresha ibizami abana bacu b'imfura ariko muri rusange imigabo n'imigambi dufite gukora byinshi cyokora iby'ibanze bishoboka twamaze kubigeraho kuko ibikorwa remezo by'ikigo cyose twamaze kubyuzuza uko bikenewe igisigaye ni ukuzagenda tubinoza mu migambi dufite twumva kugeza ubu aho bigeze icyo tubona tuzakora mu minsi izaza ni ukuzagenda tuvugurura inyubako mu rwego rwo kugendana n'igihe dusenya izi ngizi mureba tushyiramo inzu z'amagorofa niyo migambi dufite imbere naho ubundi ibyumba by'amashuri turabifite bihagije hari n'ibiba bidakorerwamo kubera yuko abanyeshuri ntago ari benshi cyane hari ibyumba tuba dufite biri reserve muri make rero mu gihe tuzaba tumaze kubona abanyeshuri bahagije tuzajya tugenda tuvugurura dusenya ibyumba bitoya tushyiraho inzu zigeretse kugira ngo ahari tujere umwanya kandi tubashe no kwakira abantu benshi mu mwamufite inzozi zo kuzashyiraho na secondaire ndetse na kaminuza kubera ko mwatangire muri salo none mugeze ku mashuri meza nk'ayangaya agaragara inzozi zirahari mu cyifuzo mfite kandi nagisabye Imana yewe n'ababyeyi tukiziranyeho benshi twatangiranye tubiziranyeho mu gihe bari batubajije dushoje icyiciro cya materineri ababyeyi baduhaye icyifuzo cy'uko twabakorera primaire twarabibemereye tubabwira yuko tuzabashyiraho na secondaire ndetse tukazashyiraho na kaminuza ibyo ni ibyifuzo tubisaba Imana ikabisohoza nibisohoza tuzayishima kandi ninashima kudutwara tutageze kuri ibyo tuzayishimira ibyo yakoze nta kindi
ariko tugira ngo umurangira abantu ishuri ryanyu riherereye umudugudu akagari murenge akarere n'uburyo bworoshye kuhagera nta babite bashaka kuharereshereza abana babo. Ya iri shuri riri mu mudugudu wa Kiliza ari nayo mpamvu ryitwa Kiliza Light School. Light ni ijambo rivuga urumuri. Ubundi abaza amateka y'uyu mudugudu wari umudugudu uri mu bwiyugunge. Keretse tubabwiye amateka maremare ariko wari umudugudu uri mu bwiyugunge mu buryo bukomeye cyane. Hanyuma twumvaga rino shuri rigomba kuba urumuri rw'uyu mudugudu. Kandi niko bimeze. Si umudugudu gusa ahubwo na Afrika muri rusange. Biva mu mudugudu bikagira mu kagari, bikava mu kagari bikajya ku murenge, bikava ku murenge bikajya ku karere, bikava ku karere bikajya ku ntara, bikava ku ntara ku rwego rw'igihugu noneho na Afrika. Iyo urebye ni na logo y'ikigo cyacu iri mu ikarita ya Afurika. Bivuga ngo ni urumuri rushobora kuzamurikira Afurika yose muri rusange. Hanyuma uyu mudugudu ni uwakiriza ari nawo twitiriye ishuri ryacu, akagari ni Nyabikenke, umurenge wa Bumbogo, akarere ka Gasabo. Ushaka kurimenya by'ukuri dufite imodoka zitwara abana kuva Kimironko, dufata abana kuva Kimironko kugera muri izi nce zose dufatamo abana. Hanyuma nk'umuntu uri Kimironko ashaka kumanuka yagera mu izindiro agakata umuhanda ujya mu Masizi. Hanyuma akageraho bita kwa Munyemana ahabona icyapa cy'ishuri rya Kiliza Light School akinjira kuri icyo cyapa. Cyangwa se uvuye Kinyinya niyo mihanda dufite iri principale, ushobora kuza ukagera mu birembo ugakata aho bita kwa Papa wa Kabarebe ukaza ukagera mu Masizi n'ubundi aho bita kwa Munyemana ukabona icyapa cy'ishuri. Muri rusange nuko nguko. Numva ari uko nayo umuntu wifuza ikindi ni nimero za telefone. Hari abantu benshi baduhamagara batuye mu nce zitandukanye z'uyu mujyi wa Kigali. Kubera wenda uburyo twagiye dutanga amatangazo mu maradiyo amwe n'amwe n'iki ukumva baraduhamagaye, tugira nimero za telefone arizo 0788 61 2787 na 0783 12 38 89. Izo ni iz'umuyobozi w'ikigo nyirizina. Nubwo buryo twumva twayobora umuntu wa kifuza ko twamufasha akarera kuri iki kigo. Okay, none rero mu gusoza rero twagira ngo mwifurize yenda ababyeyi barereshereza hano abarimu se mukorana n'abagishimi rusange umwaka mushya muhire n'umunsi mukuru no hehe kugira ngo barangize umwaka neza. Yee, ni ukuri tubikuye ku mutima. Twakwifuriza Abanyarwanda bose muri rusange umwaka mushya muhire wa 2022. Tujya dukunda kuvuga ngo tuzawurye ntuzaturye, ariko ibyo byose biri mu rukundo rw'Imana, n'abagenda byose ni Imana iba yabishimye, ntabwo twabyijujutira. Byose biba bifite kutugeraho, ari uwagenda ntabwo bazabura kugenda. Icyo twabasabira nuko bagenda umutima wabo utunganye bakazabona Imana, kuko Bibiliya iratubwira ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Umwuka nawe akavuga ngo yengo abaruhutse imiruho n'imihati. Gupfa rero nanjye nshobora kugenda mu mwaka utaha, ariko nta pfunwe mfite, kuko icyo Imana yanshyiriyeho gukora naragikoze, numva nta rubanza rukomeye mfite. Hanyuma numvaga nakifuriza umwaka mushya muhire Abanyarwanda bose muri rusange. Nkifuriza umwaka mushya muhire ababyeyi dufatanyije kurerera muri iki kigo. Ni ukuri Imana izabarinde kandi izabahe kurangiza amahoro. Abana turera nabo tubifurije umwaka mushya muhire wa 2022. Mbasaba kugira ngo bashyiremo imbaraga, bakore cyane kugira ngo tuzagere ku ntego twihaye. Nifurije umwaka mushya muhire staff dukorana hano, harimo abarimu n'abayobozi b'ikigo ndetse n'abakozi bakora muri serivisi zitandukanye, ari amasuku, ari igikoni, n'abashinzwe umutekano. Abo bose mbifurije umwaka mushya muhire. Imana izatugirire neza, tuzinjire muri uriya mwaka amahoro, nabwo tuzayishima.
murakoze murakoze nawe.